Uchendano munani bice birindwi Sibo FM kiganiro Love and Life umugezweho nanjye D4D niburi wa mbere kuva saa 4 kugeza saa 5 ndetse no kuwa gatandatu kuva saa 2 n'igice kugeza saa 4 ni kiganiro kibanda cyane cyane ku mibereho y'urubyiruko rw'iki gihe ni imibereho aho twavuga ko ari kiganiro gifasha urubyiruko kuba rwakumva inama ndetse ni na topics zirwubaka kugira ngo rube rwagira ubuzima bufite intego cyangwa se buva ku ntambwe imwe bujya kuyindi ni kandi kigaruka ku rukundo aho tuganira ku bakundana ndetse n'abashakanye twungurana inama zitandukanye tukagira abatumirwa batandukanye ndetse tukaganira kuri topics zitandukanye zadufasha mu buzima yaba ubuzima busanzwe ndetse n'ubuzima bw'urukundo ni kiganiro rero dufite intego yuko urubyiruko cyangwa se abakundana bagomba kuba bari mu rukundo cyangwa se mu buzima busanzwe ariko byose bimeze neza yaba mu buzima babayeho neza yaba mu rukundo bazi icyo bashaka ni kiganiro rero to twabateguriye kugira ngo tuze kunguranamo nibitekerezo tuganira namwe abadukurikiye ndetse turebe ese mu rukundo iki gihe bimeze bite ni zembogamizi zihari mu buzima ni zembogamizi zihari ese niki twakora kugira ngo duhangane nibyo twaba twaratakaje mu buzima ndetse tugire icyo duhindura cyadufasha gutera imbere yaba mu buzima bw'urukundo ndetse no mu buzima busanzwe ikiganiro rero Love and Life nkuko mwaze kubibabwira ni kiganiro wundi mu kigezwe ho nanjye na coach Grant uyu munsi ndakibagezaho ndi genyine kuva saa 4 kugeza saa 5 turaho turi kumwe aho tuza no kugira umwanya tuganira kuri telefone abadukurikiye mukaduhamagara ndetse mukatwungura ibitekerezo mukanatubwira uko mwiriwe nuko mumeze yaba mu buzima ndetse no mu rukundo ni kiganiro rero nzineza ko mumaze gukunda muri benshi kandi ni kiganiro tuba tuzi neza ko mukurikiye muri benshi mu mpande zose z'igihugu tuboneraho n'umwanya wo kugira ngo dusuhuze abanyarwanda aho muri mu mpande zose z'igihugu amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengerazuba umujyi wa Kigali ndetse n'aba diaspora mudukurikiye kuri app ya Isibo ndetse no kuri website ya Isibo mushobora kumva ikiganiro gatanu kuri gatanu ndetse namwe mukaba mwatanga ibitekerezo rero ikiganiro cy'uyu munsi tugiye kubana mbafitiye topic turi buganireho ndetse tunaganire ku byerekeye urukundo cyane cyane ariko kandi turajya tuvuga no ku buzima kubera ko udafite ubuzima buzima ntabwo urukundo rwaba rumeze rwamera neza cyangwa se utari mu rukundo neza ntabwo ubuzima nabwo buba budatembera neza buriya ibyo bintu byose birajyana kubera ko ari kimwe n'ikindi biba bikenewe mu buzima kandi byatuma hari urwego umuntu avaho akajyaho kandi bituma no mu buzima busanzwe hari personalite cyangwa se hari uko uba umeze ubuzima kugira ngo bugende neza ndashimira rero bagenzi banjye bavuye mu kiganiro Isibo Boys Balls bari bari hano batuganiriza ku mikino iba iburayi ndetse no ku isi hose mwabumvishe n'abasesenguzi bakaze bavuga amakuru y'imikino ukumva nawe umeze neza aba rero bavuyemo Eritier Faustino ndetse na Mr Shafi mwumvishe neza ko nabantu rwose basobanutse babatara mushimira na bagenzi banje babo bavuyemo baje mu kiganiro Isibo Rada nabo babagejejeho amakuru ari muri showbiz nuko bimeze mu buzima rero nanjye muri iki gihe kigana n'isaha tugiye kubana tuganira ndetse turebana hamwe ibyerekeye urukundo n'ubuzima ni kiganiro Love and Life nkuko maze kubimenyera nizera ko ubu mwateretseho reka mukanya nyuma y'indirimbo ngaruke mbabwira topic turi buganireho ndetse tunajyane mu bitekerezo turebe ko hari icyo twageraho mu buzima duhereye uyu munsi kubera ko twamaze kubona ko ufashe icyemezo mu buzima ushobora guhindura byinshi byari byarananiranye cyangwa se ugahindura ibiri mu buzima bwawe wumvaga ko bikubangamiye bigatuma ubigiramo uruhare kugira ngo ubuzima bwawe bugende neza. Munsi hari topic ishaka ko tuganiraho hari ibintu usanga mu rukundo uyu munsi ndashaka ko twibanda cyane ku rukundo hari ubwo usanga mu rukundo abantu benshi cyangwa se abakundana basubizwa inyuma n'imvugo ziriho iki gihe cyangwa se ugasanga mu rukundo umuntu kubera ko hari byinshi yumva ku bandi ugasanga nawe abigendeyemo kandi ugasanga biramwafectinga mu buryo umwe cyangwa ubundi cyangwa se biramukoraho mu buryo bw'amarangamutima akajya agenda mu rukundo yaba ari mu rukundo rwo gukundana bisanzwe yaba ari mu rukundo abashakanye bari mu rugo ugasanga kenshi na kenshi imvugo ziri kuvugwa urasanga kenshi bazireferaho yaba ari mu gufata ibyemezo yaba ari mu kuba mu nzira zabo ugasanga kenshi na kenshi hari icyo baba bazikoresha cyangwa se hari icyo bazumvamo rimwe na rimwe bigatuma
baba bata umurongo. Topic uyu munsi rero iragira iti ese koko imvugo ziriho ubu mu rukundo zigira uruhare mu kutagera ku ntego. Imvugo ziriho ubu mu rukundo zigira uruhare mu kutagera ku ntego. Hari ugusanga ugasanga ukundanye n'umuntu reka duhere ku bakundana tutaragera kubashakanye ugasanga ukundanye n'umuntu wenda mumaranye umwaka ariko kubera ko hora yumva ko ngo nta musore ugira umukobwa umwe cyangwa se ugasanga baravuga ngo bagarira yose ntabwo uzi azamera ugasanga cyangwa se umuntu arakubwira ko abakobwa bose ari kimwe abahungu bose ari kimwe kubera kubyumva cyane wajya ubona ikintu kitagenda ku mukunzi wawe aho kugira ngo ushyire ho uruhare rwawe rwo kugira ngo gikosoke cyangwa se aho kugira ngo ube uwa mbere mu kumufasha gukosora icyo kintu ugasanga nawe za mvugo zikugarutsemo cyane cyane ko reka tuvuge nko gucana inyuma cyangwa se aho usanga abahungu cyangwa abakobwa ubu ngubu kugira umukunzi umwe biba ari ikibazo gikomeye cyane aho usanga umuntu agira umukunzi akagira na backup ugasanga wenda uyu munsi ni dushwana ndaba ndahangaha uyu munsi ni bitagenda neza ndaba ndahangaha ningira icyo ngusaba ntukime ndajya kuri ahanga ndajya kuri uyu nguyu mbese ugasanga kugira ngo ugire umukunzi umwe biragorana kubera izo mvugo abantu bakomeza kumva hari abavuga nta gikwe hari abavuga ngo gushaka ni gereza hari abavuga ngo kuba ufite umukunzi umwe ngo ni ukuba ngo idage ngo ugasanga ngo ntabwo uri umunyamugi cyangwa se ngo kuba ufite umukobwa umwe ukunda ngo yarakuroze ngo aragukina mbese ugasanga ibiri kuvugwa hanze yawe byinshi birakumvisha ko nuba ufite umuntu umwe uraba uri mu buyobe ugasanga rero iyo urebye cyane cyane mu rubyiruko usanga ari kimwe mu bintu biri gutuma yaba abakobwa cyangwa abahungu badatinda mu buzima bwabo bw'urukundo cyangwa se badatinda mu cyo nakwita ngo ubuzima bubahuza na mugenzi wabo ni ukuvuga ngo gukundana bigatangira ariko ugasanga mukundanye buri gihe mushingira ku byiza gusa haba hari ikibazo kibaye za mvugo zikaba arizo ziba nini mu mitekerereze ndetse no mu mitima ugasanga umuntu mbese no kugira ngo akubwire icyo wakoze arabanza kwicisha hirya no hino kubera ko izo mvugo ziba zamugiye mu matwi akavuga ko nta musore ukunda umukobwa umwe ese ubundi yewe tugomba gusangira Kigali we share ibintu nk'ibyo ngibyo ugasanga mbese nta muntu n'umwe ufite icyizere cy'uko ashobora kugira umukunzi umwe cyangwa se yaba ari umukobwa cyangwa ari umuhungu ugasanga no gukundana n'umwe icyumweru kimwe ejo ugafata undi cyangwa se ugasanga uramufite iyo mutandukanye ujya kureba undi ni ukuvuga ngo ni za mvugo ziba zigaruka muri wowe cyangwa se ukaba umeze nk'aho uri mu mikino kubera ko ntabwo ufite icyerekezo izo mvugo ziri kudufasha ziri gufasha abantu benshi kutagira icyerekezo ni ukuvuga ngo nimba uvuga ngo nta gikwe ni ukuvuga ngo umukobwa muri kumwe uri kumutesha igihe icya kabiri nimba uzi ko uri kubagarira yose ntabwo uzamenya ugukunda ninde cyangwa se utagukunda ninde cyangwa se ntago uzamenya ngo ufiteho umushinga nuwe kubera ko bose hari igihe uyu munsi ababyutse ameze neza ejo akabyuka undameze nabi cyangwa gutyo mu buzima ukabaho umeze nk'uwacanganyikiwe rero izo mvugo zivugwa hanze ahangaha hari igihe usanga niyo tugize kubera ko ubuzima dusigaye tubayeho abajene b'iki gihe cyangwa se abantu muri iki gihe muri rusange usanga ari ubuzima bukubiyemo cyane ubwoba usanga nimba ukundanye n'umukobwa mwiza urumva abantu bari kuvuga ngo umukobwa mwiza cyangwa gushaka umugore mwiza ngo ni nko gutera igiti cy'amapera ngo imbere y'ishuri rya primaire ugasanga mbese ibintu byose bijyanye n'imvugo z'urukundo aho kugira ngo ziba ari izigushyigikira zikubwira ko wenda hari icyo ugezeho ugasanga ahubwo ni iziguca intege ugasanga ubuzima bwawe nawe ubwawe iyo wicaye witekerejeho utiyizera kubera ko abantu benshi bakubwira ko mbese uwo mukobwa atakunda wowe wenyine ikindi kandi ugasanga rimwe na rimwe nimba ukunze umuntu utagaragara neza ku isura abantu bakubwira ko mbese wowe uri kuyoba ntabwo bazi ko urukundo rushobora kuba ari urukundo rufite intumbero ntabwo bazi ko urukundo rushobora kuba ari urukundo rufite indi mishinga urukundo rwose barubona mu buryo bumeze nko kwishushanya izo mvugo rero zaduka cyangwa se zibaho cyane kubera impamvu zo kugira ngo abantu bamwe baci intege abandi cyangwa se abantu bamwe bataba muri ubwo buzima navuga ngo buri serious cyangwa se bufite aho bwerekeza bahagarike n'abandi batekereza gutyo ariko rero kandi ugasanga na we ubibamo ufitemo uruhare rwawe kubera ko nubwo abantu baba bavuga ibitandukanye wowe uba ugomba kuba uzi icyo ushaka aho ugeze naho ugana rero topic yacu iragira iti ese koko imvugo ziriho ubu mu rukundo zigira uruhare mu kutagera ku ntego
izo mvugo turamutse tuzumvishe tugombeze kuzikurikiza cyangwa se tugakomeza kwirefera kuri zo mu gihe dufite ibibazo zishobora gutuma n'urukundo ruzima warurimo kubera ko rujema gatotsi gatoya uruvamo kandi ari rwo rwa rukundo ruzima ruri imbere muri iyi minsi turi kubona abantu ugasanga umukobwa aragiye ngo kubera ko umuhungu ari kugenda gake akahita ashaka nk'undi wenda ufite amafaranga ugasanga kera hari ukuntu twabagaho ugasanga abakobwa barareba umuhungu ufite ibitekerezo wenda nibwo nawe nakintu yaba afite aho turi umuntu kabisa ari uba hafite ibitekerezo ukaba ari byugenderaho uyu munsi umuhungu ufite ibitekerezo ntabwo ari urebwa hararebwa umuhungu ufite cash umukobwa icyo gihe twavuga ngo umukobwa wiyubaha cyangwa se umukobwa ugifite ikinyabupfura cyangwa se umukobwa ufite intumbero uyu munsi turareba bafite nyashe no kuvuga ngo byose ibyandi byashingirwagaho biri guhinduka ku buryo kugira ngo uzabone ko umuntu afite ibitekerezo ubanza kureba nimba afite amafaranga cyangwa se kuzareba nimba umukobwa yiyubaha cyangwa yanakubahisha urabanza kureba nimba ari presentable ukaba mu buzima bumeze nko kwishushanya niyo mpamvu rero izo mvugo iyo zije iyo wumvisha abantu bazivuga mu gihe habayeho ikibazo kubera ko mu Kinyarwanda baravuga ngo ntazibana zidakomanya amahembe mu gihe habaye akabazo gatoya izo mvugo zikugaruka mu mutwe kubera ko uhita utangira gutekereza ko uwo muntu impamvu icyo kibazo cyamubayeho ari kubera ko harundi barimo gufrekantana cyangwa se barimo kujya mu rukundo ugatangira rero kugira ubwoba niko imvugo zigenda ziba nyinshi ukibuka bagarira yose ukibuka ubundi kugira umukobwa umwe niko kwiyahura kugira umuhungu umwe niko kwiyahura gucitsa urasara ugasanga imvugo ukoresha muri icyo gihe uri mu bibazo nizo zituma nta rugendo ukora ngo ugire aho ugera kubera ko buri gihe uhora wabivuyemo turibaza rero ikibazo kigira kiti kutaba hamwe no kutavugisha ukuri bisenya abakundana kutaba hamwe cyangwa kutavugisha no kutavugisha ukuri bisenya abakundana icyo nicyo kibazo turi busangireho ijambo nicyo turi buganireho kuko uyu munsi nababwiye ko turi buganire ku rukundo cyane kubera ko buriya iyo urebye hanze ahangaha usanga abantu benshi bavuga ko basarira mu rukundo usanga hari abantu biyahura izi depression nyinshi ziza bituruka ngo baranyanze banteye indobo ugasanga mbese na muntu numwe ushaka kureba uruhare rwe ahubwo abantu bose ikiswe urukundo kiraba nkaho cyabaye intwaro yo kurwanya abantu kandi cyo nikiza gihinduka ari abantu tugenda duhinduka umunsi ku munsi ugasanga rero mu rukundo turabaho duhuzagurika kubera icyambere hari izo mvugo hari no kuba tutaba hamwe kuba hamwe n'ukuvuga iki na muri iki gihe usanga umuhungu cyangwa umukobwa ndetse byarazamutse bigera no mubashakanye usanga ufite umugabo cyangwa se ufite umukope yaba araho ngaho ukumva wamuhisemo mureba mumaranye wendi gihe igihe ubwo mvuga no guhera ku munsi umwe kuzamura igihe mufatiye ibyemezo byo kuba mwaba mu buzima bumwe ugasanga umugabo cyangwa se umugore mu rugo ikitagenda aho kugira ngo ashyire ishyaka mu kugira ngo kibe cyaba gisobanuka cyangwa kiganirweho cyangwa se kigende agashaka aho azajya kibona ni ukuvuga ngo aho kugira ngo ushyire imbaraga mu kubaka ibiri mu rugo rwawe ugasanga wagiye gushaka nimba mu rugo rwawe mwashwanye urirukanka ujya gushaka uwo mwirirwa museka nimba mu rugo rwawe hari ibintu byo gukompara ibintu byo kugereranya kandi burya iyo ugenda usize umuntu wawe mwari muri kumwe ikintu cy'ambere ukora ubanza kumusiga icyasha cyangwa se kumuvugaho nabi kugira ngo uwo muri kumwe nawe yitera majeki cyangwa se yumva afite ipeti rituma hari ikintu mwakora cyangwa hari icyo mwageraho mu bakobwa naho bibaho usanga hari ukuntu umuntu akunda nk'umusore tuvuge umukunzi ubizi neza ko amikoro yari makeya cyangwa se umukunzi ubizi neza ko ibintu byose wasaba ntabwo ariko ako kanya ntabwo wahita ubibona hari nibyo bisaba ko mugomba kubanza kubishakisha ariko kubera ubwa bwoba cyangwa se kubera gushaka kuba muri competition y'abari kuri social media za Instagram ugasanga ufite umukunzi ariko mufite n'uwabo twakwita aba sponsor ugasanga mbese ufite umuhungu umukundana ufite n'imico myiza ye ufite wujuje byose by'ubumuntu mw'imbere wenda ariko adafite ayo mikoro yo kuba akujyana mu byo ushaka byose ibyo wirukanye mu byose ugasanga ufite undi muntu kenshi na kenshi ugasanga ni n'abagabo bamwe baba bubatse cyangwa se ugasanga kenshi na kenshi ni abagabo bafite umwanya wo guta cyangwa se ni abagabo bafite target bafite icyo bashaka wowe ukaba ufite undi muntu uzajya umenamo babyita kumenamo ni ukuvuga ngo mu gihe ushatse gusohokana wa muhungu wenda kubera ko icyo gihe nta mafaranga menshi afite cyangwa nta mikoro afite ukumva wagira umuntu wakuraho amafaranga kugira ngo hagire icyo umujyamo cyangwa se mugeraho niyo mpamvu usanga ugasanga umuntu nta kazi afite
n'umusore bakundana na wenda nta mikoro menshi afite hari kunabayeho muri gupfundikanya cyangwa se muri gushakisha ariko ugasanga umukobwa arashaka gutunga iPhone ya miliyoni n'ibihumbi 800 kandi adakora ubwo nicyo gihe usanga umuhungu umureba ukajyubona uwo muhungu ameze nk'umuntu mbese uri kwibere ryawe bisaba ko mbese umutungisha ibyo kuyahandi ibyo rero nibyo twita kutaba hamwe kubera ko iyo ubirebye usanga bwa bwoba bwo kubaho cyangwa se bwa bwoba bwo gushaka kwisanisha n'abandi usanga utabyafodinga cyangwa se udashobora kubyuzuza kuri wowe ugomba kumushakira hundi cyangwa se ugasanga kubera gushaka kugira izo mvugo duhura nazo mu buzima zikiyongeraho gushaka ubuzima zikiyongeraho gushaka gusa neza zikiyongeraho ibyo bintu byose usanga aribwo ushaka kuba utagira umuntu umwe kubera ko biza ngo nukubagarira yose ukumva ufite umuntu umwe hari ibyo umushakaho wenda agomba kuba afite cyangwa yujuje hakaba nundi nawe ugomba kuba afite ibyo afite mbese kuri wowe ukuzuzwa n'abantu benshi nibyo rero kutaba hamwe ugasanga rimwe urajya hangaha ubundi mukanyu ukajya hangaha ejejo bundi umuhungu yakubaza turiya ninde cyangwa se kumbona umeze gutya ugasanga muratarutse dore ko iby'iki gihe na mwanya wo kuvuga ngo wenda mu byunguranaho ibitekerezo uzana rigima zawe nanyenza n'izanjye tuganire turebe aho twajya iby'iki gihe byose ni ugutomboka umuntu arakubaza ati se uriya ninde ukudropinze cyangwa se akakubaza uriya ninde mwari muri kumwe aho kugira ngo umbwire uti wenda uriya ni kanaka unamusobanura utanamubeshye wenda turakorana twari tugiye aha twari tuvuye aha ukahita utomboka ngo ubwo uratangiye ngo urafuha cyangwa ugira ute ugasanga mbese ibyo ngibyo bijyana na ya mitekerereze na za mvugo ziba ziguca mu mutwe ugasanga urabaho umeze nk'aho urwana niyo mpamvu ujya gusanga ugasanga urukundo bararubeshyera ngo ntaruriho cyangwa se ugasanga icyitwa gukundana byabaye fight byabaye intambara no kuvuga ngo ntushobora gukundana n'umuntu mbese bimere neza obari we wabishyizemo imbaraga kugira ngo bimere neza cyangwa se uwo mukundana nawe abishyiremo imbaraga bimere neza urasanga buri gihe ibintu byanyu byose kubaho kwanyu kose mwirefera ku bandi bantu ugasanga umugore ari mu rugo abana n'umugabo ariko ngo kugira ngo arinde akazi ke agomba kuba afrekantana na bosi we cyangwa se agomba kuba afrekantana n'undi mugabo bahuye ku kazi ufite wenda amafaranga yo gupfusha ubusa ngo kugira ngo mbese ibyo atabona nimba ashaka kujya mu masara ahenze nimba ashaka gukora ikintu gihenze agomba kubikura ku wundi muntu kubera ko wenda avuga ati umugabo wanjye amikora afite ndayazi nta kintu ntabwo namubwira n'ibi ngibi aho kugira ngo areke ibyo ngibyo ari kujya gukura ku wundi muntu ugasanga mu rugo rwe ahazanye intonganya n'intugunda byo kugira ngo umugabo bamare wenda iminsi ibiri batavugana hanyuma abe akora izo gahunda undi atamuhamagara kugira ngo abone ibyo ashaka cyangwa se abone ibyo yararikiye cyangwa se yumva mu buzima yacikanyweho no kuvuga ngo ibyo byose bijyana na za mvugo urabanza ukiyenza ku muntu ukamubwira ko abagabo bose niko mwabaye abagore bose niko mumeze abagabo nta muntu ugira umuntu umwe mwese turabimenyereye wareba umuntu ubwo ni ikibazo wavugisha umuntu ubwo ni ikibazo kugira ngo mbese za mvugo wumva hanze zibe zifite agaciro kuruta ibyo wowe wakora ibyo rero ni ibintu bitugira biba mu buzima yabo mu bajene ngetse n'abashakanye niyo mpamvu nababwiye ngo turaganira ku rukundo kubera ko ibyo ngibyo nimba bireba umuhungu n'abagabo byabagezemo n'abagore byabagezemo urasanga umuntu mu rugo umugore we bashobora gushwana icyumweru cyose adashobora kuba yavuga ati sorry cyangwa se adashobora kuba yaca bugufi ngo yubake urugo rwe ariko ugasanga mu mibereho yo mu bubari cyangwa se abo basangira amayoga cyangwa se abo basangira amabi buri gihe yirirwa avuga sorry baravuga ngo tse wakerewe ati sorry rwose mumbabarira agaca bugufi akica n'amande ye ariko mu rugo umugore yamubwira ati ibi si byo rwose papa kanaka ibi si byo akamubwira ati ahubwo nunangira imbere ndana kumena niho usanga hava n'izi mpfu z'abantu biyahura izi mpfu z'abantu wumva ngo umuntu yatemye umuntu ugasanga naho ngaho biva ni ukuvuga ngo ni kwa guha agaciro ibintu ari ibivugwa hanze nta mugore ugira umugabo umwe nta mugabo ugira umugore umwe nta mukobwa ugira ukundana n'umuhungu umwe nta muhungu ukundana bagarira yose ibyo byose izo mvugo umugore mwiza ni nk'igiti cy'amaperi ibyo byose nagiye mvuga mu mvugo nagiye mvuga ziriho iki gihe zituma abantu bacika intege cyangwa se mu gihe bari mu bibazo mu rukundo bakunda kuzireferaho zikabasenya kurushaho naho byose biva bituma umuntu ageraho agakora icya mbere kubera ko yagikoze
abagikorera ntibakimenye wenda gakuri cyakabiri wenda ku cyagatatu umuntu yazamaze ati ibintu ko mbona bidasanzwe akagira ngo nabyo indi bya mbere yabimenye niho hahera ari ntonganya ugasanga barasamanye ugasanga baratemanye rero no mu rukundo ugasanga harimo ikintu cyo kuba abantu batavugisha ukuri umuntu arakubajije uriya ninde aho kugira ngo umusobanurire utangiye kuzanamo iby'akazi bidafite naho bihuriye ese uyu ni kuba inshuti z'umuntu umwe mu muryango cyangwa se z'uwo mukundana nabwo ari ikizira kuba yaba n'inshuti z'urundi ruhande tuvuge nimba ari inshuti z'umuhungu cyangwa se z'umuhungu ntago bibujijwe ko zishobora kuba inshuti z'umukobwa mukundana cyangwa se ntago bibujijwe ko zishobora kuba inshuti z'umuryango nimba uri umugabo cyangwa uri umugore inshuti z'umugore wawe ntago zibujijwe kuba zaba inshuti z'umugabo wawe mu rugo kubera ko buriya hari ikintu abantu benshi bibeshaho nugira inshuti nyinshi ariko ukumva izo nshuti utazizana iwawe cyangwa se ukumva izo nshuti zitaba inshuti z'abana bawe cyangwa se umuryango wawe izo nshuti ikintu ziba zikumariye ni kimwe cyonyine no kuba zagusenya nguri yarakabya uri yabira bavuga nuko abantu bagenda bakazana imvugo zituma wowe nawe iyo witekerejeho iyo hari kitagenda ugira ngo ubaye muri prison rero no kuvuga ngo mu buzima tubaho habaho ikintu kitwa kutavugisha ukuri wabaza umuntu suriya ninde akakubeshya background ye cyangwa se akakubeshya icyo bahuriyeho cyangwa se akakubeshya icyo bakorana hanyuma ejejo bundi wanabifata gutyo rwose nta kibazo ejo bundi wazabivumbura watangira kubimubaza kubera ko aziko yakubeshye aho kugira ngo ace bugufi avuga ati sorry ugasanga ateye hejuru muraserereye nimba ari ibyo ndabivamo nago wanzirika ugasanga mbese bibaye intugunda ugasanga bya bindi wari warubatse mu gihe runaka ubisenye mu masegonda makeya hejuru y'ibintu biri hanze yanyu rero ikibazo turi kwibaza turi busangire ijambo kutaba hamwe no kutavugisha ukuri bisenya abakundana sinabukundana gusa binasenya n'ubuzima turaganira kuri icyo kibazo hanyuma tunareba no kuri topic yacu ese koko imvugo ziriho ubu mu rukundo zigira uruhare mu kutagera ku ntego no kuvuga ngo imvugo ziriho uyu munsi zituma aba jeune cyangwa se nabashakanye izi divorce ziri kubaho zidafite aho zishingiye noneho ngo bigezweho kuba ngo abantu ngo bumvikanye ngo ibintu ukuntu bazabigabana ngo none ngo bagiye muri kiko ngo babyemeze ibyo bintu rwose bigaragaza hari ababikora bakagira ngo wenda nibigezweho ariko ibyo bintu bigaragaza ubushobozi bukeya bw'umuntu kubera ko bigaragaza ko muri irresponsible no kuvuga ngo ntabwo ushobora kuba wariyemeje ngo wiyemeze kubana n'umuntu hanyuma uwo muntu nimba byari byiza muri mu nzira y'urukundo cyangwa se muri mu nzira yo kubana aho bigereye biri byiza imyaka mumaze nihagera igihe ngo noneho ngo wa muntu ngo ubone ngo yahindutse ngo kuburyo umuta kubera ko ubuzima nta na rimwe nubwo wajya ku wundi w'ijana nubwo wajya ku wundi w'igihumbi magana atanu nta na rimwe ubuzima buzaba umurongo ugororotse ubuzima buzahora ugenda ibirometero runga bingahe ugere mu ikorosi hari ahantu uzagera ugere mu wari ugendaga mu muhanda wa kaburimbo ugende mu muhanda w'ibitaka hari aho uzagera wagendaga mu muhanda unyerera rwose umeze neza ugera ahantu harimo amabuye rwose ugenda usimbagurika ubuzima buri gihe no mu buzima busanzwe ubuzima nta na hamwe bwigeze bubaho bugororotse uhereye no mu ntangiriro y'isi ndetse uhereye no mu byerekeye n'ijambo ry'Imana icyo rivuga nta na rimwe ubuzima bwigeze bubaho bugororotse rero kubaho ukumva hari igihe kigera ukumva uwo mwari muri mu buzima bugororotse agatangira kuba haduyi cyangwa se agatangira kuba umuntu udasobanutse nizere neza ko biri busigarane no ku kwezi kwa cyenda nizere neza ko iyi tariki y'ukwezi kwa cyenda ya 30 muri buvemo mwafashe icyemezo cyo kuvuga ngo ibiri muri uru rugo cyangwa se ibiri muri uru rukundo bitagenda ni njyewe responsable wabyo ni ukuvuga ngo kuba responsable si ukuvuga ko ari wowe wabikoze ushobora no kubona none se uyu munsi ko mu gihugu ubuyobozi bwacu bwirirwa budushyiriraho umurongo ngenderwaho twese tuwugendaho kimwe ntihari abawica bakongera bakabigisha kugeza igihe bumviye gahunda y'igihugu ndetse n'umurongo ngenderwaho ni ukuvuga ngo rero no mu rukundo no mu buzima kuba ubona ibintu biri kuba kuri mugenzi wawe bitari byiza cyangwa se ari gukora bitari byiza wowe ukahita uvamo ngo ukirukanka kubera ko ngo umuntu yakoze iki ngiki warangiza ukumva ko ubuzima bwawe mbese uzaba ubaho ufite abantu buri gihe bagenda mu cyerekezo ugendamo ntabwo bishoboka ubuzima tubaho umunsi ku munsi turabukora niyo mpamvu tugomba kuba mu buzima hamwe
tuvuge nimba wiyemeje intego ukamva iyo ntego byanze bikunze nk'intwari urayiharanira kuyigeraho ikindi cyakabiri ukajya uvugisha ukuri yaba mu rukundo ku mukunzi wawe ukavugisha ukuri rwose kwambaye busa kugira ngo mbese mubane mu nzira mumeze neza turakomeza rero kuganira ikiganiro Love and Life muri kumwe nanjye D4D ndizera neza ko mbahaye navuga ngo idonido cyangwa se mbahaye icyo kuza kuvugaho reka tuze kubonana mu kanya tuze kuvugana mu kanya ku murongo wa telefone 0788434093 0788434093 mu kanya muraza kuduhamagara nyuma y'indirimbo hanyuma tuganire yaba ari kuri topic ndetse n'ikibazo turi kwibazaho muze kutubwira uko namwe mubyumva n'ikibazo turi kwibaza kigira kiti ese kutaba hamwe no kutavugisha ukuri bisenya abakundana dufite umuntu kuri telefone si wefe malo Yes, yes. Navuga Nizeyimana Jean Baptiste mu Karere ka Nyamagabe murenge wa Buruhukiro. Yego Nizeyimana umeze neza? Meze neza nta kibazo. Kiganiro wagikurikiye? Nagikurikiye. Tubwire rero. Ku ngingo y'uyu munsi rero. Halo. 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 Izimana sinzi ikibazo telefoni ye ifite ariko niyongera guhamagara turamwakira umurongo ni 0788434093 waduhamagara ukatubwira igitekerezo inyunganizi ndetse uko ubibona ndetse nuko mubitekereza yaba abagabo abagore ndetse abahungu n'abakobwa isi wifi malo Yes yes Hello mukomere cyane mukomere mwitwa bande muherereye yeah. Banyite Emmanuel. Yego Emmanuel tubwire. Wize mara emerere rwamazana. Yego Emmanuel tubwire. Alo? Yes yes. Ko nari kubumva ra? Ngiye ndi kukumva gatanu kuri gatanu Emmanuel. Biri gucika. Ni ubwo nyine rebe ukuntu wazamuka ahantu ku gasozi turuvugane neza. Ebambere ndumva telefone imunaniye ubanza ahanari hatari network ariko ngiye ndi kumwumva gatanu kuri gatanu mwaduhamagara kuri 0788234093 kugira ngo twungurane ibitekerezo ndabona umuntu isi wifi malo Hello Hello Yes yes Mwiriwe Mwiriwe neza mwitwa bande muherereye he Uravugana na Jean Dodie Jean Dodie uherereye Jean Dodie merereye muri Kamonyi. Yego Jean Dodie kiganiro wagikurikiye? Kiganiro nagikurikiye ngo kutavugisha ukuri ngo mbese byatandukanye abakundana. Kutaba hamwe no kutavugisha ukuri bisenya abakundana. Birashoboka. Birashoboka cyangwa nibyo. Nibyo rwose umva bisenya abakundana kabisa nibyo. Kubera ko kugira abakunzi benshi cyangwa se kujarajara mu bantu bituma udashyira imbaraga mu rukundo rwawe rwagateye imbere. Halo cyane ndabona ko hari umuntu ubesha rero naga bari sawa. Nabwo bari sawa bituma rwose inzira yawe icikamo kabiri. Cyane rwose. Birashoboka cyane pe. Birashoboka tugomba kuba mu nzira imwe hanyuma tukavugisha ukuri kugira ngo ibyo tubamo byose bigire umusaruro. Yego. Urakoze cyane ari kitekerezo wari ufite? Yego nawe urakoze cyane kandi Kamonyi bose ujye ubabwira uti ikiganiro ni Love and Life bajye bagikurikira ku wa mbere no ku wa gatandatu. Ndaba murakoze cyane ijoro ryiza. Yego ijoro ryiza. Uyu yari ku Kamonyi nawe aravuga ati kuba ujarajara cyangwa se kutavugisha ukuri bituma inzira yawe icikamo kabiri ntabwo ushobora kugira icyo ugeraho kubera ko ibyo ngibyo ubwo buzima ubaho uyu munsi ujarajara ni nabwo abana bawe bazabaho kubera ko buriya nubwo tutabizi cyangwa se nubwo tutabyitaho abana bacu hari ikintu kinini badusoromaho isi wifi malo mwiriwe neza mwiriwe Halo. Halo.
uyu nguyu ndabona telefone imunaniye turacyabakira kuri 0788 2034 93. Topic turi kuganiraho ese ko koko imvugo ziriho ubu mu rukundo zigira uruhare mu kutagera ku ntego, hanyuma hari n'ikibazo turi kwibaza ka tubona twikira umuntu isiwe fi malo. Yes, yes. Manda mwiza bro. Urakoze cyane. Uyu we ari kutubwira umuhanda mwiza nubwo tugifite iminota muri studio, ariko nacyo igihe cyose turaba turi gutaha turazirikana ko yatwifurije umuhanda mwiza. Isiwe fi malo. Hello. Hello. Yes, mwiriwe neza. Muraho neza. Muraho muraho, mwitwa wandi muherereye he? Ndavuga na Jado mirenye Gatare. Jado umeze neza? Neze bien. Bien bien, kiganiro Love and Life wagikurikiye? Nagikurikiye rero. Mhm. Kuri ngingo hari abantu bagenda babeshya. Yego. Umuntu yagwa ikintu yagiye fagikira mu bikorwa agasanga nyine aragenda nyine kirimo no kuganira byinshi. Yego. Kuko kuri kintu nubangiza gishyira mu bikorwa we kubeshya umuntu. Yego. Buriya cyane cyane no mu rukundo iyo ubeshya kubera ko abantu byinshi ntibabimenya, buriya mu rukundo iyo utangiye kuzanamo kubeshya byangiza amaranga mutima yawe, kubera ko iyo bitangiye gupfa cyangwa se bitangiye guserera niho usanga n'ubuzima bwawe wumva ubwanze. Yego rap. Ugasanga n'akazi ntago wagakora utameze neza mu mutima. Ugasanga mwanee ku kazi gakoze neza umutwe utameze nyine mbese utameze nyine neza, ugasanga urahagurika, ugasanga nyine ugasanga ntabwo uri mu murongo nyine neza nk'abandi pe. Yego, buriya wari uzi ko iyo uri mu rukundo cyangwa se iyo washatse ufite urugo, iyo utameze neza muri urwo rukundo cyangwa se utameze neza muri urwo rushako rwawe n'akazi k'abandi urakangiza ntabwo wagakora neza. Yego ratamwe ni urakangiza mwana isuka kure neza, ugasanga ni hahandi bose yakwirukanye nyine atiweho waje kugira gutyo na wika nyine cyakoza nyine utagishoze, ugasanga nyine yakwirukanye. Niko bimeze kabisa. Sore Imana wende kandi ni mugira akazi keza. Yego, murakoze cyane. Yego. Uyu ni umuvandimwe nawe uri kutubwira ko ubwo buzima rwose bwo kujarajara ndetse n'ubuzima bwo kutavugisha ukuri hari igihe rwose ari wowe uba uri kwica cyangwa se ubumeze nk'umuntu uri kwicukurira icyo bazagwamo. Buriya ni byiza ko nimba wiyemeje kujya mu rukundo rugemo n'uwo mukundana mube mu nzira imwe. Isiwe fi malo. Hello. Uyuwe ubanza atamenye ko twamufashe. Icyo narindi kuvuga ni byiza ko ikintu cyose ugiyemo yaba mu rukundo yaba ari ugukundana bisanzwe kope kopine cyangwa se yaba no mu rushako, ifo ugomba kuba uri mu buzima uzi aho ubugana kandi ukababamo wese. Isiwe fi malo. Hello. Hello. Yes, yes. Nzaranyimana Jean Baptiste. Jean Baptiste uherereye Ihuye. Tubwire ikiganiro wagikurikiye Love and Life. Nibwo ngifungura ariko nibwo ugifungura radio yawe? Yego. Turi kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga iti ese koko imvugo ziriho ubu mu rukundo zigira uruhare mu kutagera ku ntego. Urumva abantu bakunda kuvuga nta mugabo ugira umugore umwe, nta muhungu ukunda umukobwa umwe, bagarira yose ufite umugore mwiza ni ugutera igiti cy'amaperi imbere ya primeri. Ibintu byose bituma abantu bacika intege mu nzira y'urukundo. Kareka abo ngabo nta ntego baba bafite. Nta ntego baba bafite, usanga bari kwisenyera. Baba bari kwisenyera. Ubundi urukundo ugomba gukunda umuntu umwe uzagira icyo mugera naho. Niko bimeze kabisa. Ufite umukunzi se cyangwa uracyari muto? Uramufite. Musuhuze kabisa mu kiganiro Love and Life. Ndamushuhuragire umugoroba mwiza, ndamukunda cyane. Ubwo waba ufite ushobora kuba ufite benshi se bose bakagira ngo urabasuhuje? Aya, arabizi n'umwe. Okay. Jean Baptiste aramusuhura. Ni Jean Baptiste harya? Ni Nzaranyimana Jean Baptiste. Nzaranyimana Jean Baptiste Huye asuhuje umukunzi we. Umukunzi wawe aba hehe, Kigali cyangwa Huye n'ubundi? Nyamagabe. Nyamagabe rwose. Naba bari kumwe nabo turabasuhuje rwose mu kiganiro Love and Life. Sawa, urakoze. Umugoroba mwiza. Yego, namu.
uyo yari Jean Baptiste ihuye nawe avuga ko kugira abakunzi benshi rwose ari uguta igihe n'ukuba udafite inzira ubamo kandi buriya iyo ufite inzira nyinshi uri kujyamo ni wowe uburi kwihemukira kubera ko byibura kuzishyira ku murongo ubwabyo byakugora isiwe femalo Allo Ifodi ura Meze neza Meze neza cyane ni Fransko kanone Fransko aho Fransko buriya nago wabuzera Narabuze cyane ndari Warabuze n'ukiduhamagara sinzi ikintu wabaye Akeka ko ambera ariko kwa gatatu nkunda kuhamagara Eh kwa gatatu eh ariko uzuko kwa gatatu kuko wahamagaye mu kiganiro twa turimo Yego. Tubwire rero kiganiro wagikurikiye. Nagikurikiye. Imvugo ziri zigeze kugira ngo ntizaguca imbaraga. Eh, abajene benshi ziri kubatamoda n'urugo n'abari mu ngo. Usanga rwose kubera gukurikiza izo mvugo abantu bari guta inzira zabo bakajya mu zindi kandi bakazabona amarira gusa. Kwa hivyo kigiye na mbusi gaya wemeza umwe na waka ugasanga na wagu heje jabana niyo mwavu jine ngubwire ubwo ni ku mpande zombi nimba mwiyemeje kujya mu nzira y'urukundo mubanze mwemezanye cya mbere nimba muzabana mu byiza no mu bibi kandi mukamenya naho mwerekeza buri ibintu byose ubamo utazi aho werekeza rwose ni byiza ko wabivamo hakiri kare He na none umuntu yavamo hakiri kare bitari byamukomerana byarushaho kuba byiza buriya kugira ngo twirinde ibibazo byinshi bikomeye ni byiza ko tumenya aho tuva aho tugeze hanyuma aho tujya nitwe tuha planning nyine nitwe tumenya ngo turashaka ko Imana idufasha mu yinzira uramenya ngo nshaka iki ese iki ngiki nshaka nzakigeraho mu gihe kingana gite yego Swan shaka meza te. Yego. Ukabona kumushaka ukamushyira mu buzima bwawe. Niko bimeze kabisa. Santra ko zigirije ari se kitiganiro ko numva na mukobwa wamagara. Simbiza ahubwo keretse nimba uwo nguri guhamagara wenda ari we ngiye rwose iminota nsigaranye biraza kutunezeza tubonye abakobwa bahamagara. Reka dutegereze. Reka dutegereze wenda wasanga nta wamenya bari guhamagariramo. Ubwo yari umukunzi wacu François w'Ikanombe rwose aduhamagara yimereye neza aryamye ari kuruhuka rwose ikiganiro gikurikira nta stress nta rusaku hanyuma akatubwira uko bimeze isiwe femalo Hello Yes yes Mwiriwe neza Mwiriwe mwiriwe Yego mwitwa nde muherereye he Nitwa Wilson ndi Munzove Ehe Wilson Munzove Yego Iyo mwabo tuma kwihangana. Yego. Akabarimo kumvikana no kwizerana. Yego. Nta cyo kigenda mu rukundo. Nta kiba kigenda kabisa. Mu rukundo rwarangiye. Nta kintu kimwe mu rukundo kibaho nko kwihangana no kwizerana. Niko bimeze. Eh. Buriya ibyo bibiri wishite kabisa umenya ahantu ugomba kuba uhagarara. Cyane. Niko bimeze. Uko nakurikira nari kunze kurikirana cyane ingo zigenda zisenyuka yego ikibanza kikaba kigatuma urugo rusenyuka yego cyangwa urukundo yego icyizere cyatakaye buri icyizere gitakara kubera ko buriya iyo uyemeje kubeshya akantu gato yego bita bikushyira mu nzira yo kujya kubeshya n'akandi ka kabiri kubera ko iyo wabeshya akantu kagacamuka ko kabe umuntu akabeshyeka ukabona umuntu iyo ubeshye ukabona biciyemo ubutaha none ntabwo watinyuka kumubwiza ukuri kuko ubuzi ko navumbura ko ari wamubeshye biba nabi urongera ukamubeshya bikazagera aho rero bikaba akamenyero byamara kubakamenyero nta nubwo ari umuntu ukwima icyizere hari igihe kigera ukavuga ikintu umuntu yagusubiza ukagira ngo yamenye ibyo ukora kandi utabimubwiye Yego. Ugahita utangira kwiserereza rero ikizere kikaba gitangiye kubamo ibibazo. Noneho uko mugenda muserera niko umuntu agenda amenya ko nacyagiye wari wamubeshye. Yego. Ubwo umuntu rero wamenye ko wamubeshye mu gihe cyashize mbere ukawongeye ukamubeshya uwo munsi kugira ngo azongere kukugirira ikizere cyo kutamubeshya biba bigoye. Cyane. Ndimufite mu experience cyane ngenda binyize.
narabikurikiranye ndireba uko arakana kwiga kumbaho nanjye intego igenda gutyo ariko iteka ryose kubivunya ukuri no kwizera no gutubuka kuvuna agasabana imbabazi yego yongera igarura icyizere mu bantu bakundana yego cyane cyane gusaba imbabazi yari cyaho ubwo nacyo gusaba imbabazi umukunzi wawe yego bigufasha gutera intambwe yo kumva yuko umwe wirekuye noneho cyagiye kindi hariho hazaza akandi kantu k'akandi kambere kaba karahanaguritse kubyazanye niko bimeze kabisa abantu ubu ngubu rero gusaba imbabazi gusaba imbabazi ibi bintu biba kure buri wese ashaka kwigira ngo ni njye mugabo ndiho ni njye mugabo yego ibintu bigasanga urukundo rurashwenyutse burundu ushobora no gusanga kenshi na kenshi bisigaye biri hanze ahangaha ugasanga umuntu ntasaba umugore w'imbabazi ariko umuntu basambana cyangwa se umuntu uri hanze y'urugo rwe ugasanga no gupfukuma hasi akarira yabikora cyane ibyo rero ntabwo ushobora kuba nawe ubwawe ubuzi ko hari ikintu wubatse ariko nta kiba kiriho nta kintu kiriho ntabwo wubatse ufite icyo wubatse kandi nta kintu kiriho warubatse ibinyoma gusa iyo wahaye agaciro uhaye inga intuza umwanya wa mbere ukumva ko kirimo muri iki kintu cya mbere cyo giciyemo ku mbere kuko twahere tuvuga ukumva yuko cya kintu uzaba muri icyo kintu kubeshya buri gihe kandi iki kintu kubakira mu kinyoma ubundi we nta kintu nta gice cy'ikinyoma ni nko gucukura umwobo uzagwamo cyane rwose niko biba bimeze niko biba bimeze kabisa urakoze cyane yego murakoze cyane namwe umwana wa umugisha yego wamfura uyu yari umukunzi wacu nawe aduha uko abitekereza kandi koko ugasanga birahura n'ibyo tuba turi kuganira ntabwo ari byiza ko ubaho mu rukundo cyangwa se mu muryango mu rushako ukabaho wubakira ku binyoma kuko bisenywa n'umuyaga cyangwa se ugasanga ibyo wari uzi ko uri kubaka ubeshya rimwe nibyo bikubereye ingaruka zituma nta n'ikintu na kimwe ushobora kugeraho ahubwo ukababazwa cyangwa se ukababara isi wefe malo Hello. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Kigano Love and Life mwagikurikiye. Ahubwo ni Jean Dodier wari ugarutse. Yego Jean Dodier. Ahubwo nibaje kubaza iki kiganiro gitangira ryari kikarangira ryari. Iki kiganiro kiba ku wa mbere kuva saa yine kugeza saa tanu ndetse no ku wa gatandatu kuva saa mbiri n'igice kugeza saa yine. Ok murakoze cyane nzajya mbakurikirana niko bimeze uzunguka ubwenge bwinshi cyane kabisa noneho yego ariko iki kiganiro rero kinyibukije ibintu byinshi ariko ubanza ugabanye radiyo yawe kubera ko kwiyumva biri gutuma usubiza utinze kuvuga ngo hari umukobwa rero nari ifite twe turi kumwe yego ariko ntago ajya anyizera wowe ubona byaraturutse kuki ubona byaraturutse kuki ajya ambwira ngo iyo ndebye abona ntashobora gukunda umukobwa umwe ni za mvugo nabo twavugaga nyine kubera imvugo ziriho hanze ahangaha ngo ni ukubagararira yose ngo nta muhungu ukunda umukobwa umwe ibyo biri kuvugwa hanze byinshi cyane kabisa rero nanjye nawe rero urukundo rwanjye nawe hajemo agatotsi kubera ako kantu rero ukuntu ugakemura buriya na icya mbere urabanza ukisuzuma uzi ikintu bita kwibwiza ukuri yego kwibwiza ukuri ni ukuvuga ngo ese ibyo ari kumvugaho kuko nibyo wasanga ari byo ukabihindura ukabireka wasanga atari byo ukamwereka ko atari byo kumwereka ko atari byo ntabwo ari ukuburana kumwereka ko atari byo ni ukubibaho uzi ikibazo agira se ikibazo cye ntabwo njya amubwira ibintu ngo abyumve ye kubera ko nyine ubwo biba bifite ahantu byaturutse cyangwa se akaba afite nibyo navugaga ngo imvugo z'iki gihe akaba yumva ibyo bintu cyane kuruta uko areba ibikorwa byawe rero iyo ukomeje kuba mu nzira yawe agera aho noneho akabona ko ibikorwa byawe bitandukanye n'ibyo yumva dore rero dore ukuntu rero byatangiye rero nakoreraga i Musanze yego
Ndaho ndamubwira ngo Musanze yawo mu kazi baranyime ngiye gukorera Kigali. Yego. Aha yarambwira ngo burango ndabije kiriko kwiruka asanga ugiye muri babagore bawe. Yego urumva nyine afite buriya hari umuntu muri we kubera ibyo yabaho yarahuye nabyo. Icyizere kiba cyaragiye ariko icyizere cy'umuntu urakirema. Oya buriya ndago kuvugisha ukuri kwa mbere ni ibikorwa. Uko ugenda ubaho uko mugenda mwigira imbere igihe kigenda gisobanura ko uri umunyakuri cyangwa se utari umunyakuri. Iyo rero igihe gisobanuye ko wakoze icyo kitabera usanga uwo nguwo ageze aho akabyumva. Isiwefe 98 bice 7 ni ikiganiro ni Love and Life. Uwo yari umukunzi wacu rero ufite ikibazo ariko namubwiraga ko kugira ngo icyizere kibeho ntabwo umuntu akivuga icyizere uracyubaka ndetse umuntu akakibona uko igihe kigenda kigirayo ugenda ubona icyizere kizamuka. Reka twakire telefone ya nyuma. Isiwefe Malo. Hello. Oui, Mirone. Mirwe. Nitwande muherereye he? Manuel ni mere kabuga. Yego Manuel tubwire ikigano wagikurikiye? Ariko naje kigiye kurangira. Yoje kigiye kurangira tuba turi kuganira kutabaho hamwe no kutavugisha ukuri bisenya abakundana. Urabyumva ute imvugo ziriho iki ese imvugo ziriho iki gihe mu rukundo zigira uruhare mu kutagera ku ntego? Ya mbere no kuba afite inshuti mbi ziko ya mbere no kuba afite inshuti mbi zigiye inama mbi zikagutandukanya n'inshuti zawe wisanzuragaho nazo. Buriya inshuti cyangwa ikigare nabyo bishobora gutuma izo mvugo uziha agaciro kubera ko bahora bazisubiramo. Urakoze cyane rero turi kugana ku musozo ubwo ngubwo nizere ko umeze neza wowe uri muri babandi bavugisha ukuri. Njyewe mvugisha ukuri ntabwo ntabanganyije. Niko bimeze. Umugoroba mwiza. Ikiganiro ni Love Life umugezweho nanjye D4D turi kugana ku musozo tugana ku musozo wenda turaza kwakira telefone imwe yonyine ariko mu kugana ku musozo hari icyo twita did you know iyo twaganiriye tugira ijambo tuvuga rituma umuntu yatekereza. Reka twakira umuntu umwe wanyonyine kuri telefone hanyuma dusoze. Isiwe Femalo. Yes mwiriwe neza. Yego Jado. Yego murakoze cyane. Isibo ni radio yazi igihe kandi yaje gukemura ibibazo no gufasha abantu guhindura imyumvire. Niko bimeze nta yindi radio wakumva atari Isibo. Yego murakoze cyane. Uyu rero yari umuvandimwe Jado warugarutse tunasoza ikiganiro. Twari nari ndi kubabwira kuri did you know uyu munsi gutakaza imbaraga mu nzira nyinshi bitera kutagira icyo ugeraho. Gutakaza imbaraga mu nzira nyinshi bitera kutagira icyo ugeraho. Rero ansoza ikiganiro nagira ngo mbabwire ko mu buzima bwose tubaho uko tubaho uko biri kose usanga imbaraga zose iyo tuzitatanyije mu bintu byinshi kubera yaba ari imvugo ziriho yaba ari kubera ubuzima tubaho usanga kenshi na kenshi nana kimwe tugezeho ahubwo ibintu byose tubibaho igice. Ni byiza rero ko yaba uri umujene wiyemeje gukundana n'umukobwa cyangwa se umuhungu ni byiza ko umbanza kumenya urukundo rwanyu
ruraganisha kuki ruragana hehe kugira ngo utazisanga ku myaka yawe uri guta igihe cyangwa se uri kubaho ubuzima budafite intego cyangwa se uri gutesha umwanya uwo muri kumwe bikagera imbere ugasanga niho hava zanda zitateganyijwe niho hava ibintu byose niho hava kwiyahura niho hava ibintu bidasobanutse ariko iyuzi ngo njyewe ninjiye mu rukundo na kanaka ndashaka ko urukundo rwacu ruzava rukagera hanga wemera ko mu rukundo habamo ibyiza hakamo nibibi ukemera kandi ko uba responsable w'inzira urimo naho kubashakanye ni byiza ko iyo ugiye gukora ikintu icyo cyo cyose wibuka indahiro wakoze cyangwa se wayitara nayikoze ni byiza ko wibuka ko icyo ugiye gukora kigomba kuba byibura gikontribuwa kuho mugeze kugira ngo mugere imbere kurushaho cyaba ari igisenyaho mugeze wowe ubwawe nta n'umuntu bikubwirije ukaba responsable ukahita ukireka kubera ko nta muntu wubatse ibintu ngo nabari we ubyisenyera ni byiza ko mubanza kureba iby'ingenzi ibifite agaciro ndetse mukamenya ibyo mukompara n'ibindi kubera ko urugubo warashatse na kindi ushobora kubikompara nabyo yaba ububari yaba ikigare yaba ngo icuti yaba iki urugo rwawe nta kindi kintu ugomba kurukompara nacyo ugomba gushyira imbaraga zawe zose yaba nibyo ujyamo ni naho ujya hose imbaraga ukazikurura uzishyira ku rugo rwawe rero ikiganiro na Ava Life mugezweho nanjye D4D ni buri wa mbere kuva saa 4 kugeza saa 5 ndetse no kwa gatatu saa 2 n'igice kugeza saa 4 ariko mwanadukurikira kuri social media za Isibo ya kuri Facebook ni Isibo TV hanyuma kuri X ni Isibo TV official hanyuma kuri Instagram ni Isibo TV Radio hanyuma kuri YouTube ni Isibo TV and Radio Official aho hose mwadukurikira dushimira n'abantu bose badukurikira kuri Instagram aho twujuje 100,000 by'abafollowers turabashimiye cyane abantu mwatugira icyizere mukadukurikira kandi tubizeza ko mutazavayo amara masa hanyuma kandi dushimira n'abantu bamaze kuba 100,000 birenga kuri YouTube badukurikira umunsi ku munsi tubizeza neza ko ibyo tuzabaha n'ukuri bizavana ku rwego rumwe bibageze kurundi hanyuma rero nange ubagezaho ikiganiro social media zanje Instagram ni Didi Muke akarongo ko hasi D4D hanyuma kuri Facebook Didi Muke hanyuma kuri TikTok ni Didi Muke hanyuma kuri X ni Didi Muke aho hose mujye mujyayo mu following hanyuma mujye mubasha kumenya ubuzima tubaho umunsi ku munsi ndetse mubashe no kumenya abo turi bo hanyuma mube mwana twandikira yaba ari icyo mutubaza cyangwa se ari inyunganizi mutubwira ikindi nuko mushobora guhamagara mushaka kwamamaza mu kiganiro mwahamagara kuri 0788575571 ni nimero mwahamagaraho mushaka kwamamaza mu kiganiro hanyuma njyewe mushaka kunyandikira kuri WhatsApp mwakwandika kuri 0783 5686 0783 5686 aho ngaho wanyandikira kuri WhatsApp hanyuma nkaba nagusubiza yaba unashaka ko tugutumira mu kiganiro rwose na kuvugisha hanyuma tukareba rero reka nanjye nsoreza ahangaha mbabwira nti ndabashimira kuba twabanye mu kiganiro cy'isaha yose nanababwira ko ikiganiro cyacu ni kuwa gatandatu tusambiri n'igice dufite abatumirwa kandi kindi ibiganiro byaciyeho mwabibona kuri YouTube ya Isibo mushobora kujyayo mwakwandika Love and Life cyangwa se mwareba mukareba ibiganiro cyangwa se mukumva ibiganiro biba byarabacitse rero ikiganiro nakagaruka reka mbashimire ciao ciao imana ikomeze kubarinda murakoze cyane reka tuzasubire kwa gatandatu nshimira Chopa wa uba uri kuri technique ndetse na Dani bagize ibihe byabo byo kugira ngo bagezeho iki kiganiro gatanu kuri gatanu ndabashimiye cyane ndetse nshimira n'abandi bose bakora kuri Isibo ndetse no kuri televiziyo murakoze cyane murare aharyana anakagaruka njye na D4D ciao ciao.